Yes. Ntabwo twari duherukanye, aka kanya tugiye gukora akandi gace, agapiyese ka kane, agapiyese gafite isomo rya kabiri. Tugiye kuzamuka gamme, tugiye kuzamuka gamme ordinaire cyangwa se gamme do majeur. Tugiye kwigana hamwe ama accord cyangwa se uburyo tuzajya duhuza amanota ane kugira ngo dukore inota rimwe. Ubwo amanota tuzajya tuba dufite amanota atatu: soprano, alto na basse ndetse na ténor. Amanota atatu azajya afatirwa mu kiganza cy'iburyo, noneho accompagnement cyangwa se inota rimwe rya nyuma ifatirwe mu kiganza cy'ibumoso. So aka kanya tugiye kwiga ama accompagnement, twige ama accord général. Uko bizagenda bizagenda twungurana andi ma accord, ariko akanya tugiye kwiga ama accord général. So tugiye gutangira ibi, ndacyeka ubutaha bwashize twari twiganye do ibintu twari twize kubizamuka. Noneho rero tugiye gushyiramo ama accord. Accord ya mbere rero, accord ya mbere ni do, aho dufata do na sol na mi. Noneho tuzafata do na sol na mi, ariko tuze kwakompanya ibumoso do, do, sol, mi, do. Noneho accord ya kabiri ni re na si na so, ukakompanya re, re, si na so, ukakompanya sol. So tugiye gukora accord ya gatatu ariyo mi. Dufite mi na do na sol. Noneho tugiye gukora accord ya fa, ari ifite fa na do na ra, twakompanya fa. Dukore accord ya sol, ariyo ifite sol na mi na do, turafata do. Noneho tugere kuri accord ya ra, ariyo ifite la na fa na sol na do, la na fa na do, tugafata fa. Noneho tugakurikizaho accord ya si ifite si na sol na re, tugafata sol. Noneho ubwo accord zikaba zirarangiye. Accord ya mbere sol, accord ya kabiri noneho re na si na sol na sol, noneho accord ya gatatu, accord ya kane, accord ya gatanu ni sol, accord ya gatandatu ni ra, accord ya karindwi ni si. Ya izi ni za accord ziba muri gamme naturelle cyangwa se gamme ordinaire cyangwa se do naturelle. Ibi bwose ni ubwoko, ni uburyo ushobora kubivugamo ukagira ama gamme, ukabona ama gamme dufite. So rero tugiye kuzamuka noneho uburyo bwiza bworoshye buri wese ashobora gukoresha kugira ngo azamuke iyi gamme ashushanya gusa. Urabona ahangaha dufite izi ntoki nizo tugiye kuza ducurangisha hano, izo ntoki nizo tugiye gucurangisha hano. Tayari uri bwimure igikumwe gifate aho urutoki rwa kabiri rwari rufashe, ufate re. Nurangiza wimure intoki ibiri z'imbere, then uru rutoki rurakomeza rufate, wimure uru rutoki n'uru nguru. Ubwo tugeze kuri fa. Nitugera aha ngaha urongera ugarure urutoki rw'igikumwe rusimbure uru nguru, then izi ibiri z'imbere uzimureho rumwe rumwe. Yes, then tugiye kwimura izi ibiri z'imbere, twongere twimure noneho byose ipiyo imwe. Ya, ndakeka birarangiye, ni gutya. Yes. Ubwo dufashe do, noneho tukanahama, uzajya uzamuka unamanuka. Turazamutse, tugiye kwakompanyamo n'amanota y'amabasi.